narateze ndirukanka, imodoka nayo ntiyantindiye irirukanka bigeze i Kigali saa kumi n'ebyiri hafi na mirongo ine nari mageze saa moya nari ndi mu rugo ku Gisozi. Nyigera mu rugo muha ubuhamya ukuntu byagenze, ukuntu umuhanuzi yandondoye akamenya n'ibyo nibwira mu mutima akabimbwira, nyine mubwira impamvu itumye amasengesho arangira ko Imana nyine yarebye umuhati ikareba n'urugendo. Ubundi Imana si ngombwa kwidutabara twikebaguye, Imana ifite uburyo yabigenza ikadutabara tutagombye no kuvunika cyane. Ibishatse mu nyungu zayo nayo masengesho wayasenga ikakongera n'andi, cyangwa ntuhite usubizwa ukazongera ugapanga n'andi, ariko mu gihe cyayo nanjye gutabarwa kwanjye kugeze yarantabaye. Ntagombye kurara iyo minsi yose ku musozi, Imana ingerera neza. Atari uko kuharara hari icyo byari kuntwara, ariko kwizera nari mfite, numvaga ngomba gutahana igitangaza. Ndashima Kristo rero, nageze mu rugo Imana iranshyigikira, umurimo marayika arawuhagarikira ugenda neza. Hanyuma hashize nk'ibyumweru bitatu ntangira kumva mbayeho ubuzima budasanzwe. Urumva nari maze imyaka itanu ndi umugore, nari mfite ukuntu mbayeho, ariko nyuma y'ibyumweru bitatu cyangwa ukwezi numva bitangiye kugenda bihinduka. Abantu bateka duturanye nkajya menya ngo kwa kana kabatetse ibi, kwa kana kabatetse ibi, nyine impumuro ziza, noneho ubwonko bwanjye bubasha kuzitandukanya cyane. Numva no mu nda simeze neza. Ndabyibuka umunsi wa mbere nafashe icyemezo ndamubwira nimerekeza njye kwa muganga, arankundira aramerekeza, turaza kuri plateau. Hari hari umudokteri witwa Murindwa Patrick niwe watuvuraga, ko na bwa mbere tujya kwivuza ngo turebe ko turi bazima niwe twe twarahereye, yari yatubereye inshuti atubera n'umuvandimwe. Niwe rero nagezeho bwa mbere, tukimara kuhagera aradusuzuma, amaze kunsuzuma asanga narasamye, arambwira ati Imana yarabikoze rwose, inda ndimo kuyibona ibyumweru hagati ya bitatu na bine, ndabona ari igitangaza. Namanutse ku gitanda mpfukama imbere yacyo nshima Imana, ndabibwira Mana urakoze kuntabaye ntari naseba, haburaho gatoya ngo amenyo y'abasetsa mbone, haburaho gatoya ngo umuryango uhaguruke wongere ukore inama uteranuze kunsohora nk'uko nabirose. Ndagushimira ko ntabaye. Nkimara rero kumenya ko ntwite, nkora gahunda yo kwiyima umuryango, ndabihisha ku buryo narinze mbyara nta na rimwe turahura. Bambwira ngo tuzagusura, nkavuga ko ntago nzaba mpari, nzaba ndi mwivuga butumwa bari babizi ko mu buzima bundi bwo mu rusengero ndi umuvuga butumwa bwiza mu ndirimbo. Rero nabaga nkunda kuba mfite ibiterane hirya no hino, baba bazaza nkavuga mbabarire ntimuzaze ntaje, abana babakina nuko dufite abandi bana b'imfubyi turera, icyo gihe bari batatu ubu ngubu dufite bane. Mwata abana babakira nabi ntahari, ahubwo mureke muzansure mpari mbakire neza. Nkagumya nyine nkabajijisha bikarangira bataje. Ndashima Kristo wanshyigikiye, indira kura amezi atanu, amezi atandatu, ku mezi arindwi hari akantu kambayeho gakunda kunshimisha. Nari naragiye numva nyine abamama bavuga ngo bajya bahurwa nk'ibintu byo kurya, njye ntabwo byigeze bimbaho. Noneho bakavuga ngo umuntu ngo wenda ngo akumva ngo ntagashaka nk'ibiryo ibi n'ibi, hindi igize amezi arindwi nibuka ko abandi bijya bibabaho, ndavuga oke nanjye bigomba kumbaho. Nimba Imana impaye gutwita mu gihe nari mbikeneye mu myaka yose maze byaranze, ngomba gutwita ku buryo ubuzima abandi babamo nanjye aribwo ngomba kubamo. Ndabyibuka harabyutse mu gitondo umugabo nyine yashaka kunsereza ajya binyibutsa akamwata ko ukuntu wambeshyaga ngo urashaka ikintu iki n'iki, koko ntacyo ushaka kugira ngo nawe uhurwe ngo umere nk'abandi bagore? Naho nga nyine cyari igihe cyanjye kandi nagomba kukibyaza umusaruro. Nabyutse ari mu gitondo icyo gihe yatahanye umugati, nibwo iryo joro nibwo nari nibutse yuko abandi bagore bajya bahurwa nyine bakanga nk'ibiryo runaka, ndavuga oke ejo nanjye umugati ntaho nzarya. Ubwo nkora gahunda yo kuzajya mubwira ko ikintu nshaka kugira ngo nanjye ndebe na emosiyo ze, ndebe n'umwifato we muri kondisiyo zo gutwita igihe kingana gutya dutegereje. Nawe ngana ariko ndi kumva umugati ntaho nshaka. Ye bavuga ati urashaka iki? Noneho ni amasambusa. Numva amasambusa bebe ntiyashaka, kandi bebe ntavuga, ariko kubera ko nyine ni igihe cyiza Imana impaye, navuga biba ku bandi nanjye bigomba kumbaho. Amasambusa aba arirukanse umugati awuta ku meza ajya kuyazana, ahagejeje azana menshi nyine urabyumva kubera abandi banaturera kugira ngo nabo bayaboneho.
nariyeho kamwe numva ndayahaze ko rubundi nibyo nigiraga ntawe nashakaga ndabona none ni mugorobuze kwihangana rwose ntaniraga payment kumva ibiryo byo mu nkono na bebe ntaga bishaka arabyuka nimugoroba ajya ku kazi nimugoroba atashye agenda nyine yabyutse ubwo yabishyizeho umutima agenda azi ko nimugoroba agomba gutahana pompe nkajya kubona nka murazanye nka amverope yose araranguye nk'umuntu uri bucuruzi nyine ndashima Kristo ko azi ko muri ngumaze imibabaro yacu kandi akabikora mu gihe gikwiriye kandi akabikora neza akagufukurira iriba ridatongarirwaho akagukorera ibintu bizatuma umutima wawe udashidikanya ku neza y'Imana ndashima Kristo nyine ubwo muri aya mezi abiri nanjye niho nigize nabi ndavuga reka nanjye mere nk'abandi bagore bateka umuceri nkavuga ati njyewe uyu munsi nyine beba arashaka agatoki aba ariko muteka beba ba bebe neza ndashima rero Yesu yangiriye neza amezi icyenda aragera ariko nyuma gato nagiye kwa muganga basanganita umwana munini cyane ibiro 5800 biba ngombwa ko banzura ko nta kumubyara bisanzwe ahubwo ko bazankorera cesarienne nuko nyine byaje kurangira ku itariki bari baprogramye ho operation ndagenda nigenza ari mu gitondo ndabyuka ngenda n'ibirenge byanjye no kwirirwa ntega ndagenda ngerayo kwa muganga bati bankira kuri gahunda banjira kwiseta nyine banambaga umwana w'umukobwa baramumpa umwana akimara kurira nabwiye umugabo urumva bambaza haje nta hantu yari kujya yari afite amatsiko nawe kureba hari igihe nyine kajyaga gakubagana mu nda tukavuga ku buntu umwana aracana agapusi tukumva twese dufite amatsiko rero Imana yimbazwe mu buzima nimba hariho igikomere kibi nuko buri umwana kandi warashyingiwe warashatse umugabo cyangwa umugore kuko urakomereka uruguma rugahora ruvirirana iyo ubonye abo mwashyingiriwe rimwe abana bo bambaye iniforume bagiye ku ishuri uruguma ruhita rwongera rukavirirana iyo ubonye abo mwashyingiriwe rimwe baguciyeho bashyizeho ibishora bagiye gukingiza umwana wenda wa kabiri cyangwa wa gatatu uhita wongera ukibaza ariko nkanjye mana nagucumiyeho iki niki gituma utangirira neza nkuko wagiriye abandi buriya ibigeragezo birarutana mu mbaraga murashobora kuba atuye ahantu runaka akahura n'ikigeragezo cy'inzara ariko inzara nubwo iryana ikagera ku magufa no ku musokoro ariko ntago yakobabaza nko kubura urubyaro warashatse inzara wansura dusengana wasura umuntu muririmbana wasura umuntu mwiganye akakugaburira wenda iyo ndukayigenderaho iminsi ibiri ariko kubura umwana nicyo kigeragezo cya mbere nabonye muri make uwo batarahura ntibazahura ubwo bose nahuye nabyo kubera bo Imana izatabara abantu bayikunda iba nicyo kigeragezo nimba hari ikintu cyakubuza kurya kikakubuza kuryama ni ukumva umuntu yohereje mesaje ngo twabyaye twaruhutse twabyaye umukobwa twabyaye umuhungu mana ikiniga kikagufata ko hari igihe tumaze nk'imyaka itatu twajyaga twibaza ariko banza hari ko umugabo wanjye ni umurokore mwiza ushimwa n'imana n'abantu nanjye ubwanjye mu myaka icumi tumaranye mba numva nta wundi murokore mwiza umeze nkawe ni umuntu w'imfura w'inyangamugayo ibintu byose abikora neza ndabishimira imana ku cyizere yangiriye kamuma w'impano kandi nezeza umutima wanjye hari igihe twajyaga twicara tukavuga aho hari ni uko tutigeze tugira ubuzima bw'amafuti bw'ubupagani wenda burimo kata nyinshi ngo tube twabanza tubikora uko abandi batabikora abandi wenda babikora bareba iburasirazuba wenda none twe twaba tureba iburengerazuba twibazaga ibibazo birimo ubwana birimo n'ubugoryi ariko bifite ishingiro ni gute kwa muganga batubwira ngo turi bazima ariko twakora igikorwa dukoze n'icyerekane success niki duha umusaruro twumva nyine ni ikibazo kiri ku mutima ndashima Imana yamujeje amarira kandi agashira ndashima Imana yanyumuye ingoma z'imibabaro yanjye kandi zikarangira ndashima Imana yitaye ku gusenga kwanjye kandi ikabikora neza mu gihe cyayo nubwo njye nabonaga byaratinze ariko aho yabikoreye mbere igitsika mutima numva bindemye mu buhamya bushya numva binkundishije Imana bushya numva mbese Imana ikintu cyose gikora gifitemo inyungu mu nyungu z'Imana nagombaga gutinda kugira ngo nkunde Imana urukundo nyikunde uyu munsi nuko mfite ibyo nibuka byiza yankoreye umwana akimara kuboneka mbwira umugabo ndamubwira mva ntugire undi muntu n'umwe uhereze iritangazo uhere kuri muze abanzaze arebe kugira neza kw'Imana Imana ari umwana mwiza none igiye kubikora neza aza asa nka se fotokopi kandi ari umukobwa utabukwe bakimuhamagara bamubwiye ngo
urabyaye wenda yari yarabyumvise mu makuru ko ntiyigeze ambona ariko ngo bakimubwira ngo Imana iduhaye umwana kandi w'umukobwa muri wa muryango byanwe hungu gusa yahisa ahagarika akazi kose akinga iduka agira mu cya kabiri muhanga aza yibuka aza kureba umwana Imana iduhaye ahageze amaze kubona iby'imbaraga Imana yakoze abonye umwana mwiza Imana iduhaye abonye yibutse na mu minsi ishize uko byari bimeze tavuga ati vraiment ni wowe mukazana abandi barabeshye mukazana byara bakobwa bati barabamuse mva uri intwari aranshimira arampobera kandi ubwo ndi mukinya nabazwe sinumva sinanareba neza ariko ukuntu yanshimiye banzari yagira ngo ni nka komande natanze mbonye mpawe muri icyo gihe ndashima Kristo rero wansubije agaciro mu muryango data kuko arahaguma ahamara iminsi igera muri itatu cyangwa ine byose ni kubw'icyubahiro cy'Imana Imana rero yangiriye neza no ku mwana wa kabiri yakoze ibitangaza bidasanzwe ko umwana wa mbere yujuje ukwezi kumwe Imana yantumyeho umuhanuzi arampamagara kuri telefone arambwira Stella amakuru ni meza urihe ndi mu rugo nose ko Imana imbwiye ngo iguhaye umwana bimeze bite mu buzima warakunda umuhanuzi umbaza ngo bimeze bite ko nzi ko Imana ntiyerekwa Imana ntibwirwa iby'abantu yo ibireba nko kurekera ibi byitegeye ibyitegereza kumbaza ngo bite tambwira ngo nyamara Imana irambwiye ngo iguhaye umwana ndambwira rero Papa Mucyo rwose ni umugabo yitwa Papa Mucyo ni uw'ibyumba iyo Imana irimo kukubaza ngo bimeze bite yihakanira uyibwire ngo ntako bimeze ubu nimba utaramanuriye 2008 2009 ntumanurire 2010 ntumanurire 2011 ntumanurire 2012 ntumanurire kumbaza iki koko utwe tugeze umwana ari ujuje ukwezi yavutse kuri 20 z'ukwa 10 ubwo twe tugeze mu kwa 11 muri uwo mwaka nyine numva nyine nta kintu afite cyo kumbaza arambaza iki nimba taramanuriye ya myaka 5 yatambutse mu mwaka wa 6 arimo arambaza iki nyine muca amazi ndamubwira okay ngiye abantu z'ibinzara b'abasaza sinye bakeneye nimba uri i Kigali ukabushonje uze nkugaburire birangire duhuriremo iwacu ibiryo birahari ariko kumbaza ngo bimeze bite ngo ibyo byaro bimeze bite nta kintu wambwira arambwira ati ariko ntunyitiranye n'abantu z'abasaza ngiye ntabwo ndi umuhanuzi w'umusaza nta nubwo ndi guhanura kugira ngo umpe ibiryo ahubwo ngiye ibyo ndi kukubwira ni iby'Imana imbwiye ni ko umwuka we yambwiye ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ubu tuvugana wicaye ku gitanda ukikiye umwana w'uruhinja yujuje ukwezi uyu munsi ni umukobwa umva Imana yambwiye ibintu n'amatwi yanjye acurinjerere nibaza ubundi namwiyenzaga wo mu bikikare kose ntangira kumwenuraho byari bije bite arambwira ngo kandi Imana irambwiye ngo uwo mwana none Imana irambwiye ngo bwa mbere yaguhaye umukobwa kugira ngo agabanye amagambo yo kwa sobukwe agabanyuke hanyuma ubwa kabiri igarutse iwawe izanye n'umuhungu kugira ngo noneho amagambo ashire burundu batazagira ngo ubyara abahungu gusa cyangwa ubyara abakobwa gusa bakakwitiranya nabo none Imana igarutse iwawe vuba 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 bidatinze igarutse noneho ikuzaniye umuhungu Imana yacu niyo kwiringirwa Imana yacu niyo kwizerwa ibintu ivuga ifite n'imbaraga zo kubikora ndangije ndavuga okay nimba Imana ivuganye nawe nshingiye ku byumbwiye ndahamya ko ariyo ariko uwo muhungu nawe arakaza neza aje twari tumukeneye atambwira ngo usaba umutegereze ntatinze ndikiriza ahita akupa telefone amaze kugenda ntekereza ibintu byose tuvuganye nsubiza ubwenge inyuma niba kuko nawe ntangiye mwihemenuraho mwiyemeraho mubwira ngo nimba ari i Kigali akaba ashonje aze mutekere mugaburire ndavuga iyi ni Imana ko umuntu uri ibyumba ntabwo abizi ko nabyaye nimba nabizi ko nabyaye ntabwo azi icyo nabyaye nimba azi n'icyo nabyaye amakuru bamuhaye ntabwo azi ko uyu mwanya umwana yujuje ukwezi ok nimba nabyo wenda ari amakuru bamuhaye ntabwo azi yuko nicaye ku gitanda ndangije kumwoza mutangirira Imana icyizere nizera ko koko Imana ivuganye nawe kandi ko ibyo uvuze izabikora ndashima Imana ko yihagije ko yihariye kandi ko ifite imbaraga zo kuvuga ibyo ibasha gukora ku kwezi kwararangiye kwezi gukurikiyeho kurarangira nk'abandi bakozi bose no muri departement y'iwacu turuka amezi atatu congé de maternité congé de maternité nayirangije nasamye yanda ya wa mwana wa kabiri Imana yambwiye Imana yarantangaje bijya bindenga mbura ukuntu mbisobanura ntago wasobanura ukuntu umuntu abyara mu kwa 10 nyuma y'amezi atagasama indi nda
akazabyara umwana ku mezi 8 nabyo n'ubuhamya n'amateka mu mwaka umwe ukabubyayemo kabiri kandi abana ntibagira ikibazo nta bwaki na kintu na kimwe imana ni inyangamugayo kandi ni imfura vuga Yesu menyica ngomba ko ndetse ibyo nitwararitse nicaye hano